nongeye kugusuhuza wowe uhisemo Behind Walls Tales. Uyu munsi rero ngufitiye inkuru ikureba wowe cyane cyane ufite umwana w'umukobwa. Nizere ko utari bujye kure, nizere ko ugiye gutora agatebe ukajyana nanjye mu inkuru kuva ku itangira kugera ku iherezo. Wakoze guhita mu Behind Walls Tales. Reka dutangire inkuru yacu. Ahangaha yari compound yari irimo inzu eshatu zitandukanye zabagamo imiryango itandukanye. Aha rero hari umusore ukiri mutoya warigeze mu myaka 25. Uyu musore akaba yarakundaga gukinisha abana bahanga babaga b'imiryango babanaga muri compound. Cyane cyane uyu musore yakundaga gukinisha abana b'abakobwa, ndetse rimwe na rimwe iyo yatahaga yabazaniraga amagifts. Ibi ngibi rero byatumye abana bose bo muri compound bahura bashaka kujya kuba ari kumwe nawe mu nzu ye. Uyu musore yitwaga Daniel. Ahangaha rero muri compound bamwitaga Dani. Umwana mukuru w'umukobwa wari uri muri compound yari afite imyaka 14. Uyu mwana akaba yitwaga Sara. Abandi bana bari barahanga muri compound bari batoye kuri uyu mwana w'umukobwa. Uyu musore rero Daniel yari umusore witwara neza hanga muri compound ndetse no kubana bahanga muri compound. Uyu musore rero ubwo yari arimo areba televiziyo ari mu cyumba cye. Iki cyumba abana bo muri compound bose bakunda kujya baza ariko bareba TV, bakuzuramo bakarebana nawe TV, ndetse n'abantu bakuru bajyaga baza. Bose barazaga bakinjira hano mu cyumba bakareba filime bari kumwe n'uyu musore ndetse bakishima cyane. Nuko rimwe rero Dani yaje gusohoka ajya hanze abasigamwa aho ngaho. Wa mwana w'umukobwa Maria ntabwo yarafite aho yicara. Uwo mwana rero w'umukobwa yarahagaze. Maria yahise yirukanka. Ako kanya Dani yagihaguruka aragenda yicara hamwe yari yicaye. Nuko ubwo Dani yaravuye rero Maria yashatse guhaguruka. Uyu musore aramubwiye ati nta kibazo gumya wicarire. Uyu musore yarangije arazaricara, arangije aramukikira. Ahangaha rero Maria byamushimishije cyane. Yumvaga mu by'ukuri umusore amufashe nkaho ari umwamikazi. Ibi ngibi rero byatumye umwana w'umukobwa yishima. Ako kanya rero uyu mwana w'umukobwa yise yicara ku bibero by'uyu musore. Nuko babana bandi bari bicaye aho ngaho batangiye kugira jalousie. Ariko nubwo uyu mwana yari yicaye k'uyu musore ntabwo ari comfortable. Nuko Uncle Daniel yaje gufata amaguru yasa nkaho ayafungura, none umwana yicaramo hagati kugira ngo uyu mwana w'umukobwa yicare neza. Babyeyi ndagira ngo mbasabe mujye mwitondera ibi bintu. Ntabwo ngindi kubabwira ngo mujye mukeka abantu, ariko mujye mureba abana banyu buri kimwe cyose bakora ndetse nuko bitwara. Nuko rero uko uyu mwana yari yicaye hagati y'amaguru y'uyu musore Uncle Daniel, ubugabo bw'uyu mugabo bwatangiye guhindura indi sura. Uyu mwana yaje kumva nk'ibintu bidasanzwe yicariye ikintu kimujomba inyuma, ariko asa nkaho abangamiwe. Ariko uyu musore aramubwira ati Maria icara neza humura. Nuko Maria arongera aricara. Mu by'ukuri umwana w'umukobwa yicaraga yabashaga kumva ubugabo bw'uyu musore busa nkaho bumujomba. Nuko uyu mwana arangije aramubaza ati "Sanko, icyo ni igiki?" Nuko uyu musore yarangije amubwira ati "Ntacyo." Ahangaha rero umwana w'umukobwa yaketse yuko ari imikino isanzwe ari kumukinisha. Ntabwo uyu mwana w'umukobwa yigize amubwira ngo abihagarike ibyo arimo akora. Ariko hashize akanya gato ubwo barimo bareba iyo filime bakora n'ibyo ngibyo, amatara yaje kuzima. Ikindi kandi ahangaha nubwo amatara yarazimye n'umunsi wari urimo wira. Nuko ababyeyi rero b'uyu mwana w'umukobwa Maria, aha ubwo yari ari mu nzu iwe arimo yikuramo imyenda ko aravuye ku kazi, uyu mwana w'umukobwa yaraje arinjira. Papa w'uyu mwana w'umukobwa yakoraga akazi k'ubushoferi. Ibi byatumaga agera mu rugo akererewe cyane. Ndetse mama w'uyu mwana w'umukobwa we yaracuruzaga mu isoko. Nuko uyu mwana akinjira yaramusanze mu nzu, yaje kumubaza ati "Se Maria, waba wakoze homework yawe?"
nuko umwana aramubwira ati oya ntabwo nayikoze. Arangije amubaza ati noneho uri muri televiziyo kuva mu gitondo. Arangije amubwira ati ugomba kugenda ukareba Uncle Daniel akajya kwigisha. Nuko umwana rero yahise afata igikapu cye ajyana ku ishuri n'amakayi. Arangije ava aho ngaho ajya mu cyumba cya wa musore Daniel, ajya kureba Daniel. Kandi uyu mwana yaragiye kureba uyu musore Daniel, ari mama w'umutegetsi ngo ajye kumureba. Ahanga rero ubwo uyu mwana yerekezaga hano ku uyu musore Daniel, nta nubwo yigeze akomanga, yaragera kingureta yinjira nkuko mama we yaramubwiye ngo nagiye ku uyu musore amwigishe. Nuko uyu mwana arakinjira, ubwo yinjiraga mu cyumba cy'uyu musore yasanze uyu musore yambaye ubusa. Nuko uyu mwana ahita amubaza ikibazo cy'amatsiko, anko icyo ni igiki? Nuko uyu musore aramubwira ati funga urugi ndaza kugusobanura icyo ari cyo. Nuko uyu mwana rero yahise afunga urugi, arangije ashyira igikapu hasi. Uyu mwana arongera abaza uno musore Daniel, ariko mbere yuko Daniel amusubiza, uyu musore Daniel yahise afata kakana aragakurura akajyana ku gitanda. Nuko arangije afata eswime ayifunga mu kanwa ke kugira ngo atabasha gusakuza. Aramubwira ati ntugire icyo uvuga ndetse nusakuze. Muri ako kanya rero uyu musore yarabashije kwiha ibyishimo bye. Nuko akimara kumuviyora, uyu musore yahise agenda asiga uwo mwana aho ngaho ajya muri douche. Nuko Maria akibona amaraso yahise afungura urugi gake gakeya ahita asohoka, ariko atabasha kugenda. Umwana yarari kurira cyane ndetse afite ububabare bwinshi. Umwana rero ubwo yararimo ava aho ngaho kuri urwo rugo rw'uwo musore, agenda gake nta mbaraga afite, asa nkaho agiye kugwa. Mama we yahise amubona aza yirukanka, aza amubaza ati Maria ni iki byagenze bite? Nuko muri ako kanya ubwo yararimo amubaza yahise abona amaraso. Abona amaraso ari guturuka mu myanya y'ibanga y'uyu mwana. Umwana arangije aryama kuri mama we ararira cyane. Nuko mama aramubaza n'amarira menshi cyane ati ninde wagukora ibi bintu? Maria arangije yitegereza mama we mu maso, arangije aramubwira ati ni Daniel ubikoze. Muri ako kanya mama w'uyu mwana yahise arakara cyane. Mama yahise ava aho ngaho arirukanka cyane yerekeza ku nzu y'uwo musore Daniel. Abaturanyi bose bahise baza aho ngaho bazenguruka iyi compound. Bose bumvise urusaku baza kubaza se ni iki bigenze gute, ndetse abantu bose batangiye kubona yuko uyu mwana w'umukobwa ari kuva amaraso. Nuko umwe rero mu baturanyi bari baraho ngaho yafashe uyu mwana, arangije aramuterura aramubaza ati se byangize gute mwana mutoya? Nuko umwana rero yaje gusobanurira abantu bose uko byagenze. Aha ngaha abaturanyi bose batangiye kurebana ndetse bumva baratunguwe. Bari batunguwe cyane kubera ko ntago bizeraga yuko umusore bari basanzwe bazi yuko ari umusore uri gentle, umusore utagira imico nk'iyo ngiyo ashobora gukora ibintu nk'ibyo. Nuko rero mama w'uyu mwana yaje kugenda afata wa musore Daniel amukura mu cyumba cye amuzana hanze. Uyu mugore akimuzana yatangiye kumuhondagura aho ngaho hanze. Yarafite ikintu cy'igihiri kinini cyane atangira kukimukubita, ariko bamwe mu baturanyi bari baraho ngaho baramufashe kubera yuko yendaga kumwica. Daniel yatangiye kurira aho ngaho rero atangira gusaba imbabazi, atangira kuvuga yuko ari abadayimoni bamukoresheje. Nuko umukobwa umwe wari aho ngaho arangije mu ijuru hejuru cyane aramubwira ati ahubwo wowe niwe dayimoni ubwawe, wowe uri inyamaswa. Nuko abaturanyi bandi rero nabo bahise bahamagara polisi. Muri ako kanya rero uyu musore Daniel yahise afatwa na polisi, barangije baramutwara. Uyu musore rero nyuma baje kumukatira igihano cyo gufungwa burundu, ubuzima bwose akabumara muri gereza. Aya makuru rero yaje gusakara hose muri ako gace. Bahise rero bafata uyu mwana Maria, barangije bamujyana kwa muganga, barangije baramucekinga. Kuko amahirwe basanga uyu mwana nta ndwara yanduye. Guhera uwo munsi ababyeyi b'uyu mwana bafashe umwanzuro yuko bazajya bita ku mwana wabo, bagareba buri kimwe cyose akora, bakareba
ahajya hose bakamukontorora bihagije, ndetse bafashe umwanzuro yuko batazigera bizera umuntu uwo ari we wese ku buryo ashobora kuba yagira umwanya n'umwana wabo. Ibi ngibi rero byabaye isomo ku mubyeyi uwo ari we wese wo muri aka gace. Nshuti bavandimwe rero ni inkuru ngufiya nari nabahitiyemo, ariko ndizera ko bitewe n'inyigisho irimo ntabwo twahita inkuru ntoya, ahubwo ni inkuru twigisha ibintu bikomeye, cyane cyane ababyeyi ugomba kujya mwita ku bana banyu uko byagenda kose. Mwaba mufite akazi kenshi, mwaba muri mu buzima bugoranye, mugomba kwita ku bana banyu. Ndabashimiye rero kuba mwampaye umwanya wanyu mukumva iyi nkuru nabateguriye uyu munsi. Nimba wumva hari ikintu wigiyemo, ndagusaba kugira ngo uyifate, uyisakaze, uyisharinge bagenzi bawe, kandi ntukibagirwe no kujya muri comment section ngo umbwire ese inkuru mba nagwitiyemo hari icyo zikumarira cyangwa se ntacyo zikumarira. Wakoze rero guhitamo Behind the Wall Stairs. Nawe utaha. Ciao ciao. God bless you.